Ngore kanigire mu murema se byo nsome gukabere oya buretse ariko se no no ega nubwo umwana ryonka natwe turaryonka ngore kanigire mu murema cyo gushaka icyumba ati gitere imbaraga icyumba ati sari imbaraga mfite neze kukingiye ntangiye mu gushaka ubwo nange uri bujye mu rutoki mu ndabo muri jardin uri ururabo rwiza rurimo sheri mu murima nkagerayo ahantu hose icyumba ati wakibonye ntabwo ndakigeraho ko ndabona kiri kure cyane ariko nageze ku mizi yacyo gakoraho neza gutyo gutyo yesu we yesu kangere gutyo kabaye yarigiyemo hirya tutaragera ku buriri mukobwa mwiza mukundwa umva uvuze ko ugiye kumaze ngiye kukiguha nturi muremure gutyo ngiye kukiguha atamaze ube muremure we neze kugera ibirometero bingahe oya bwo urameka reka nguhekesha urameka kugira nagerayo narushe ukubite keya ubundi tugende ntiguhe abiza Murakoze neza cyane bakunzi bacu kuri The Zone 250 aka nakanya keza cyane ko kugira ngo tugaruke mu biganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi nitwa Cesar aka niko kanya keza tuba tugarutse tubaha ibiganiro byinshi cyane giye bitandukanye mukunda muri benshi ariko kandi murabibona kuri kamera zacu hari abantu babiri mureba bipampye abantu batahirukaga metre nzovu aka kanya noneho agiye gushya turahagana hehe rero turi mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo ni mu murenge wa Jabana mu kagari ka Kabuye niko ibintu bimeze umudugudu ngira ngo nuwo mwijuru ni Sion ariko kandi abantu dutangiranye niba utarakoze subscribe aka niko kanya keza kugira ngo ubikore tube twakibanira nitwa Cesar niko nabibabwiye turi kumwe na Nzovu muramuzi metre Nzovu muri filime nyinshi zigiye zitandukanye zabi zakinwe mu Rwanda ndetse ni Burundi yaba filime nyarwanda ndetse na filime zo muri Igwe Media murabizi muri metre Nzovu ni nawe wamenyekanye cyane ariko nanone wigize kuza mbere mu bijyanye na filime ya wari kumwe na bamukarujanga na bakanyombya urugo aharanira kubaho okay ngira ngo nawe filime ya mbere yaje mu Rwanda igaca ibintu ya yeah, wow muri aka kanya rero nkuko mubibona muri benshi turi kumwe n'undi mukobwa uyu nguyu we ntago musanzwe mu mumenyereye ariko aratwibwira witwa Zabayo Arisa vuga cyane Zabayo Arisa Zabayo Arisa nuwandoza abagore bitwa Arisa Nzovu nagorwa n'ukuri kw'Imana Arisa niwe muntu watumye nsenya urugo rwanjye sibyo nongeye no guha n'izina bita Arisa Arisa nari naramwibagiwe ariko nizere ko oya ongera umwibuke nizere ko utazamera nka Arisa wa Sodoma Arisa bawumva wirekuye kabisa nkuko nzo kubona gifite ikizi. Akona shida. Ndimo neza. Nzovu kuntu mwabye gese. Yega turanareshya. Tugomba gukundana ye. Yendeshya nawe. Ngo nene sabaresha barakundana. Reka nkubwire. Ahubwo nenze kuri umukobwa muremure. Nimbureshya ubwo nimbureshya nkanje ureshya nka nyina wa mboko. Ndeta nkwirukana. Sebyo oya oya. Vuga neza ko tutareshya. Ntago tureshya ahubwo. Uransumba. Ngaho tuzadushaka urwego narebe sibyo urwego ariko araho neza tuzaba tugiye kuba ako mu buriri tuzatureshya ahubwo uvuze neza kawai muri se bareshye nyabate uri ni bandi mutareshya buriho buri igomba nziko nabwo ari burebure uzagera aho hituba mugufi hoya muzareshya gute rero reka iki kibazo ngisubize ubundi mu buriri umugabo n'umugore bagomba kureshya nimba umugore ari muremure umugabo ari mugufi mu buriri bagomba kureshya kuko umugabo ntabwo ari wa mwana ujya umanuka ngo ajye mu mirambizo umugore ngo amuzamure ubundi umugabo n'umugore mu buriri niyo mpamvu bareshya rero sibyo iyo kwaje iyo bigiye guhura urashyikira neza cyane arumva ukuntu ibintu bimeze ahubwo uri umuntu w'umugabo Ashobora kora hashushu be ariya uriya mini ariko yewe
sha namatonde yatwa mfite categories zinga mfite a b c d half nwara amavatiri nkatwa namakamye ariko ifuso nago uraye twara n'ubwo mfite umva n'ubwo ujya gutwara half utwara za rukururana ifuso nawe ubu ako kandi ndumva tuzahoza nange nange ndumva ndasa nkuyinganya n'ese ubaye ifuso oya naba na DH so ubwo none imizigo yose uratwara ibirayo ugatwara oya kintu na oya gitoki nago nyitwara reko utwara si biki ko uri fuso utwara iki ni rwa rwumba ati na rwa rujumba nene nawe utasiga ku isoko utasiga ku isoko use n'ufite kijumba na ikijumba oya icyumba turagifite ngiye ntureba urabona mu biryo hari ibyubaka umubiri proteine imyunyu ngugu ubwo ngiye mfite ibitera imbaraga ubwo harimo ibijumba harimo n'icyumba ndumva urimo neza ariko uribu nanyereka da nkwereka imyumbati se ubanza ujye kwicukura mu murima numara kwicukura turagenda unyereke wa murima umurima urahari ugenda ucukura ibijumba n'imyumbati sibyo urebe ibyo uvanyemo nyine ubirebe se kutanyeretse umurima umurima ntabwo nigeze nkwereka ntabwo wanyeretse neza umurima urabanza ukawurima sibyo wamara kuwurima ukawutabira ukavanamo imbagara mbese umurima wawe ugira imbagara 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 hoye harimo jaride ni jaride de muntu sa nawe sa arisa we niyo mpamvu nzagukunda uzankumbura nzagukunda mbese nzagukumbura gute kandi tuba turi kumwe hoye ariko wanankumbura ngukumbura kandi turi kumwe mbese ntushobora kuba uryamye wenda ndi hanze ukankumbura ukavuga ati ndagukumbuye we isani sayo ngo ukeneye ndakubona komba kumbona okay noneho ya nakwitegeye ariko ngo nago yigize kwereka mu murima ashikabwa ugiye ko hanyereka ndabyanze marebe hoya naga gomba kubyanga agomba kubyera reka afite ngo ibitere imbaraga nyambwiye ko afite ibijumba n'imyumbati agwa n'uburengeze kujya ku eh burengeye kujya gucukura cukura nyine cukura ika nzakwereka umurima wanjye sibyo n'icyangwa cy'ubutaka nkiguye sibyo ko njye umugore nkunze nkawe muha byose narisa arisa wa Sodoma shanari namuhaye byose sibyo ubwo ndahera ku ntangira se reka twumve da oya mbabura none se uracukura ibijumba ibijumbu ndajya mu murima nese uyu ni umurima umurima ni hano umurima ni gutya uhera hano haba jaride jaride d'amour ukamanuka gatoya ariko nta suka njyana isuka isuka urayijyana aroroshye ndacukura oya isuka ugomba kuyijyana sibyo nimba se kandi ndi bucukure nese isuka iracukura hacukura ipiki ipiki se tugiye gushyingura mu izina rya Yesu nawe wa mugore ubu se reka nkwereke umbonyemo akaburi umbonyemo imva umbonyemo amasanduku bagiye guhamba ipiki bagomba kwicukuza imva sibyo sori basi gondabarira mukunzi mwigarukire mu biganza mwigarukire mu uzi ko nteye kubabara njye mbaya babara ariko uzi ko watuma ndira ni ukuri kw'imana urambabaje sori basi ngo reka nigire mu murima sibyo nsome gukabere oya muretse ariko se nuno ega nubwo umwana aryonka natwe turaryonka ngo reka nigire mu murima njye gushaka icyumbati gitera imbaraga icyumbati zari imbaraga mfite neza kuki njye ntangiye gushaka ubwo nange uri bujye murutoki mu ndabo muri jaride urebe ururabo rwiza rurimo nawe kuki njye ntagiye gushaka ya mazi azavomera ya myumbati naho nawe igomba oya none se ya myumbati ya myumbati zera gute ntagiye gushaka ya mazi hera haruguru ufungura robine haruguru ubundi utega ibone mbese njye ko nahereye hano njya gushaka icyumbati icyumbati wakibonye ntabwo ndakigera ko ndabona kiri kure cyane ariko nageze ku mizi yacyo yego ukoraho neza uragiteka ndagitogosa ntugiteka ifiriti
wamaze kukigeraho ubwo noneho rero nangire kankore ku mazi heraha se babanje gufungura robine ariko sha menya uzi kujye kurenga risa wa Sodoma kabaye urumva rero wahisemo nahisemo nabonye uruta risa arisa uyu nguyu ariko wagira ngo ngenzovu ni umuntu wanzoza abagore bitwa ba risa arisa twarakundanye asenye urugo atuma umugore wanjye umbyariye abana bane yahukana akagenda none izina bitarisa ntabwo muzi ibintu nzovu yankoreye yego niyo mpamvu nari nzamukwamaho afite icyumba ati afite umurima woroshye ubwo nanjye ambwira ko mfite jaride yoroshye ashakamo amazi yo guteka cya cyumba cya kucyuhira ariko nayo yaransenye niyo mpamvu ngomba kumunambaho ahantu nshaka icyumba ati gitere imbaraga iyo myumbati iza gutekwa n'amazi yawe koko irabiryoshye ahubwo turi bushake n'akantu gatuma nakurongoye ikuze n'ukuri kw'imana ntabwo ndi umwana nyine nari nkuzi ubu rero ikikurikiyeho ngiye kujya guteka ya myumbati oke rero umugore mwiza imyumbati nujya kuyiteka sibyo nanjye icyo nkwemereye nkwemereye gushaka ya mazi urenza kuri ya myumbati ako kantu ariko uramfata ishishye sibunayiteka njyenyine bigashoboka urabanza umfashe nyine urumva imyumbati irahari kandi imyumbati ikeneye ya mazi urabona iyo uri imyumbati irakuniga munyemerere nk'uko mubibona mwahoje urugwiro koko mwaratereranye bihagije wagira ngo izina arisa arisa ryaraguhiriye ubu izina arisa azi ko imana yakwambuye arisa wa mbere igira ngo igucomeka arisa wa kabiri mushya izina nzovu noneho izina nzovu muri karitsiye barabizi ko ryantwaye roho ahubwo se ubu ntuzanyanga oya reka nkwereka hari ibyo arisa atankoreye sibyo urabona ngiwe umugore nkunda ni wa mugore ubanza nimba tugiye kuryama sibyo tugiye kuryama ngenda abandi ku gitanda arabanza agakora reba abamisi hari defile bakora abamisi nawe azenguruka igitanda akore ari nka misi mbese agenda azunguza amabuno sibyo ariko ntabwo ndaba nambaye n'ubundi nase oya wasanga arisa arabikoraga yambaye wowe urabikora utambaye hari agakanzu korohereye abadamu bambara bakita ngo iki se bakita ngo iki nimba bamwita mayodobe mariniyeri ba mariniyeri niyo abadamu batwite bakita ngo iki mayodobe niyo akariso bambara bagiye koga bakita akabero dodomiya niko kitwa ni ka gakanzu kaba kabonerana sibyo umugore abanza kuzenguruka igitanda umureba noneho yazenguruka inshuro eshanu hari ubwo arisa yakagiraga ntako arisa yambaraga igikabutura arisa we ubwo rero njye nta gikabutura ni agakanzu ndazenguruka inshuro zingahe eshanu nuzenguruka sibyo uraza nanjye nguhe kuri ya myumbati nanjye ume kuri ya mazi turenzeho umva nyine umva mugore mwiza nzagukunda nk'uko amafi akunda amazi sibyo ako ntabwo uzankunda nk'inkimwe oyasha kandi imbere yawe ntihazabura imirishyo hazahure ha leta shoshobe akarasisi kararangiye ingwino noneho umpe ibyo nshaka ngo nyibutse shiri uko nguha erega arisa yagukoreraga byinshi uzi ngewe njye nshaka gukora ibitandukanye n'ibyo arisa yakoraga njye nanga umuntu ngabura biriya biryo ahagaze kuko hari igihe mbirya nabi ubikunda apfukamye gupfukama gusa wicaye cyangwa taburete cyangwa oya nta kibazo uricara ku gitanda ubime wicaye sibyo batse nka kwicara ahubwo hano mbabarira we ufite ibiro byinshi wamvuna turicara ku gitanda umpe biriya biryo byanjye twicaye ku gitanda
ahubwo ndumva zibera nimba nzimba nyine nese ndi umwana urabanza gake ngiye se ndabanza ndabanza ndye sibyo noneho nyuma nshaka y'amazi niba ngombwa nyarenze ariko ngiye se ikintu nshaka nshaka kukwicaraho hano akabona y'amazi aka kanya se urabishaka se wana menye umugore nawe anca inyuma oya ariko senzava nawe naguca inyuma ariko umuntu nkawe nkunda ngo nta kibazo ngo nabicarane sheri ntiwumva ahubwo kuko zi ibintu bizima gutyo gutyo yesu we yesu uzi ko meze nko nkuvuna uzi ko meze nko nkubatijwe na marayika Gaburiyeli nshatsekunda nkukundwa akazi aro nanjye nzagukunda nkuko ififi ikunda amazi oya amazi si amazi yanjye nzagutuza aho abandi batize batura ubu rero sinzagukunda nkukundwa akaza ubu rero tugiye gukora ikintu cyitwa kugutetesha kunini kugira gute kugira gute kugutetesha kunitesha kuguhaye amazi y'amazi ugiye kuyama ahubwo wowe ugiye kunyigisha ukuntu mbigenza ndicaye ndatuje urumva wiyameneye urashoboye urakuramo akajagari n'agasuzuguro akajagari ngewe sha nanjye umva n'agasuzuguro byose amazi yose umva amazi yose ndiyaza amashyashya amazi yose ngiye kuyakumaramo sibyo amashyashya sibyo ku buryo nanjye wamwumbati umva nyine umva nyine ngiye kukuvanamo niri sibyo nkuvanemo ikivu noneho ku buryo amazi yose ahita gushiramo hasigara iki rero sasa hasigara iki nire nuyikuramo harasigaramo rwenzori ubuse ubu ngiye ushake ko nkuramo umwumbati wa mbere sibyo ndawukuramo kuke siko bimeze n'urundi mushyashya wegera iki oya uwarisa yasizemo ariko hakose shiri si ubu ngenda arya ko uwarisa yariye oya uwarisa yasizemo uranarwaye ibye yarawanduje uwo mfite ni uwowe gusa sinzaguca inyuma sinzagira gute shiri reka nkwereke ariko si ubwo uransumba cyane oya reka noneho nkwereke kugira ngo tureshye siko nanjye unsumbye ndaca bugufiya reka ngire gutyo kabaye shiri urutarisa ni ukuri kw'imana uramuruta ni ukuri kw'imana umva niyo mpamvu nanjye ndagukunda shira yari igiyemo igihe tutaragera ku buriri uzi ko nkwemereye icyangombwa cy'ubutaka oya buriya tuhageze ku buriri bega we bega bega we uzi ko wagira ngo ngeze mu ijoro ntapfuye arisa arisa yari yumagaye niyo mpamvu ngomba nta mazi yageraga umva nkagutetesha mu murima nkagerayo ahantu hose none se si mu murima se ngira gutya twumve kugira ngo utetesha umugabo ugira gutya uyu ubwo umwumbati ureke sibyo ureke kuko amazi se amazi umwumbati urawushaka se niwo mukukunise oya nase sunyemeye kujya kunshakira amazi amazi ntiyafite amazi ndi nayo ahubwo ayo ntafite ntamanura umwumbati oya urayafite ariko abo beza umwumbati ntayafite aya mazi ntiyamanura umwumbati ubwo byose arabikora ubundi se turirwa tujya gushaka ayandi mazi nzi ko nahita nsinzira usinzira mu gituza cya burahamu akuzi ko ari satatuma gusinzira ngo nusinzira sha nzagukunda abanzi baganye ubu rero arisa ntigeze akiguha ngiye kukiguha nkiguhate umva uranakisiga ibyo ushaka ubwo kirakurenga kirimo amavuta kirimo isabune kirimo imyunyu ngugu n'ibitera imbaraga
Ninyanja. Kirimo na toilette na douche. Na chambre irimo. Na chambre ibamo. Ngo, niyo mpamvu ngiye kukiguha abanzi baganye. Wajya gutura. Arise utarakiguha ngiye kukiguha ahubwo ntazanyece. Wajya gutura yose. Nabo sisanzure se. Ni sanzure. Ubu ngiye kukiguha mugabo wanjye. Mugabo mwe. Sanu kure kwimanda gukunze we. Oye kuchima we. Yewe. Akuzi Karisa gupfusha gubusa. Arisa. Arisa we. Nabibonye. Ndakuvumye arimo. Niyo mpamvu mukundwa nzagukunda. Niyo mpamvu nzakunda. Sinaguteruye. Alufa bi. Arisa. Arisa wa mbere. Arisa wa mbere ndamubonye. Sibyo? Uwa kabiri ugomba kumwibagirwa. Uwa mbere. Twagiye kuburire rero. Kuburire rero. Senje nago nterura. Uga kuburire. Reka nkweke nyonkora ibintu niyambuye. Ndagutera bye. Reka niyambure pe. Ubundi ukora akazi imyuka yose uri nayo. Imyuka ndayifite. Oye nanjye ko numva niyaminiyara. Nshaka kurusha Alice. Alice. Alice we. Ariko ndi bumurusha. Warampemukiye. Sheri. Ese ntumeka. Nguheka. Umuntu ugiye kugukorera. Nguheka. Kugira ngo tugere ku ngingo. Reka nkwereke. Sheri. Umva mukobwa mwiza mukundwa umva uvuze kuje ugiye kumaze ngiye kukiguha nturi muremure gutyo ngiye kukiguha tamaze ube muremure we sawa sawa nze kugera ni birometro bingaye oya bwo urame reka nguhekesha urame kubitirana gerayo narushe kubitekeya ubonde tugenduke nkiguhe arisa siningeze muheka kureme ako sutahi tukisiga kakanya tarakora Дагутера, бьет. Фанаги, дагутера, бьет.